Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala hatamil anbiya wa mursalina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi ila yawmil qiyamati wa ba'd. Shimwe n'ikuzo ni bya Allah subhanahu wa ta'ala, iherezo ryiza rizaba ku batinya Imana, urwango amakuba n'agahinda bizaba kubahugushya roho zabo, amahoro n'imigisha n'ibisakare kwa sosereje intumwa n'abahanuzi ariwe Nabi Muhammad mani mahoro n'imigisha we n'abiwe, abasangira ngendo be abamukurikira n'abazakomeza kumukurikira kugeza ku mperuka. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira muri abo. Allahumma amin. Bakunzi ba Dawa Rwanda TV, ndabasuhuje ndagarutse, ni wa mukunzi wanyu ari ngira ngo narihereranye, nari naragiye nihugiraho cyane, nkomeza kubona banyandikira bansaba kugaruka duherukana mbere y'ubukwe. Mashallah, unabaye umugabo, bimeze neza, ndishimye, ngira ngo murabibona. Hari hashyiriyeho nk'amezi ane rero, hirya no hino abakomeza kunkurikirana, ababyeyi, abaterankunga, ndabizi twarabanye mu bihe bitandukanye, shangazi utoyi, hakaza ba Amina. Ndabashimiye mwese kuko mwakomeje kumba hafi, kandi ni byiza, nibwo busilamu. Ndabashimiye rero, maze igihe rero ntahari, ariko nagarutse, kandi nagarutse kugira ngo dukomeze tuganire bya biganiro bitwubaka. Nk'umuntu wahoze mu Bakristo, uyu munsi nkaba naragiriwe ubuntu n'Imana nkamenya ukuri. Uyu munsi ndi kumwe na Bibiliya, ndimo ndibaza ngo amamiliyoni n'amamiliyoni y'abatuye isi basoma Bibiliya umunsi ku munsi, bahamya ko nabo bakurikiye Imana. Nasoma Bibiliya ngasanga umurongo yashyizeho gukurikira Imana utandukanye cyane n'umurongo Abakristo twakoreragamo, bintera agahinda, bigatuma numva nshaka nanone kongera ngasanga ba bene data nkababwira ngo nyamara mutekereze kabiri. Iyi Bibiliya bayita ngo ni inyanja, ngira ngo nkiriyo twaravuga ngo ni inyanja ishobora kuyobya umuntu. Uyu munsi ndibaza, ese abadakora nk'iby'imbaga nyamwinshi irimo ikora nibo bayobye, cyangwa se wenda hayobye ya mbaga nyamwinshi? Yesu ari mu isi kuko yari azi ko ibi byose bizaba, yaravuze ngo munyure mu irembo rifunganye kuko ariyo nzira ijyana abantu mu ijuru, naho irembo ryaguye n'inzira ngari ijyana benshi kurimbuka. Igihe cyose ubona wiyorohereza muri byose, ujye utekereza kabiri. Uyu munsi nagira ngo tuganire ku gitabo kivuga ngo tuzamwitirira, twitirirwa izina ry'Imana kugira ngo dukire urubuga rw'abantu, ariko dukore ibyo twishakiye. Ubwo ni ubuhanuzi Yesaya yari yahanuye mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, umwe mu bahanuzi banditse muri iyi Bibiliya. Ni abahanuzi batanu, ariko umuhanuzi bita Yesaya yaranditse aravuga ati, hari igihe kizabaho abantu ntibajye ku Mana kugira ngo ibayobore, ahubwo bajye ku Mana kugira ngo bakire urubwa rw'abantu. Aho ni mu gice cya kane cya Yesaya aranditse ngo uwo munsi abagore barindwi bazajya ku mugabo umwe bamubwire bati, tuzitungirwa n'ibyo kurya byacu kandi tuzajya twiyambika ubwacu, ariko duhe kwitirirwa izina ryawe kugira ngo dukize urubwa rw'abantu. Ngira ngo ubushyize ubwo naherukaga hano twarimo tuganira uburyo Bibiliya yagiye ikoresha aya matorero n'amacyakezo atandukanye ikayita abagore, aho hari hashingiye muri mu byahishyu ahavuze ngo mwabaye indaya, mwabaye mwimitse ubusambanyi, mujya gusambana n'abandi bagabo aho kwemera Imana nk'umubyeyi, nk'umugabo, nk'umwami wanyu. Rero aba bagore ahangaha mu byahishyu igice cyabo cya mbere havuga ukuntu amatorero arindwi ngo ubuhanuzi bwavuye ku Mana bugasanga Yohana akandikira aya matorero arindwi. Aya matorero arindwi yo mu byahishyu we niyo agereranya abantu bagore barindwi bo muri Yesaya ngo bazasanga umugabo umwe. Umugabo aya macyakezi yose usanga ari muri ni umugabo Yesu ndamwemera, ni umugabo Yesu ndamwemera. Ariko noneho ese koko niba ari umugabo bamwemera, bo bagiye bamugiyeho nk'umugabo bagiye kumubwira ngo iki? Hano Bibiliya iravuze ngo bazamusanga bamubwire ngo tuzitungirwa n'ibyo kurya byacu, tuziyambika, ariko twitirirwa izina ryawe kugira ngo dukize urubwa rw'abantu.
kintu gikomeye cyane kujya ku Mana udashaka ko ikwambika mu yandi magambo udashaka kwigutegeka imyambarire ntabwo nshaka itegeko ry'Imana mu myambarire rirambangamira ndumva nzitwa uw'Imana ariko nkajya niyambika ndumva nzitwa uw'Imana ariko nkajya nigaburira ubwo ni ukwigaburira harimo no kwigaburira iby'Imana yakubushije nkajya nigaburira ndumva nshaka kwitwa uw'Imana ariko nkajya nkora ibyo nishaki nzaba ngiye yo kugira ngo idukize urubwa rw'abantu icyo kintu ni ikintu gikomeye kubera ko abantu benshi ntibashaka kutitwa b'Imana nubwo iby'Imana yategeka byababangamira ndetse ntibabikore nubwo iby'Imana yashyizeho waba umurongo ukomeye ari wa wundi Yesu yavuze ngo irembo rifunganye kurinyuramo biraruhije ariko n'iryo ryana abantu mu ijuru nubwo kubinyuramo bikomeye nubwo kubibamo bikomeye ariko nanone twakwemera tukitirirwa abaho nk'abarinyuramo kugira ngo dukire urubwa rw'abantu muri iyi minsi abantu benshi ntabwo bashaka kwitirirwa b'Imana ahubwo barashaka gukira urubwa rw'abantu kuko mu isi hari urubwa rwo kwitwa umwe w'isi hari urubwa rwo kwitwa indaya hari urubwa rwo kwitwa umusambanyi hari urubwa rwo kwitwa umusinzi ariko kwitwa uw'Imana ni ishema abantu benshi barashaka kwitwa b'Imana impamvu rero iki kiganiro kiriho ni ukugira ngo tureke kwitirirwa ahubwo tube abantu bakurikira inzira y'Imana inzira y'Imana iherezo ryayo Yesu yaravuze mu gitabo cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Matayo mu gice cyaho cya 17 yaravuze ngo mwebwe banditse n'abafarisayo mwandyaryamwe muzabona ishyano kubera ko mwirirwa mu misozi mushaka abantu ngo bemere idini zanyu ngo ariko iyo bamaze kwemera idini yanyu muba kubishyura ebyiri kuba abana bo kurimbuka ni ukuvuga abantu twebwe twifuza ko bakwinjira idini aho hirya hatandukanye kubera ko nibinjira barazana amaturo kubera ko nibinjira turabona icyubahiro turitwa abarabi niko Yesu yavuze ngo mukunda kwitwa n'abantu abigisha mukunda guhabwa icyubahiro n'abantu ngo ariko ibyo byose muzabibazwa ku munsi w'amateka reka turebe muri Matayo igice cya 25 umurongo waho 31 handitse Yesu ngubwa azabaje wa wundi hirya no hino birirwa bamamaza murebe kondisi yagenderaho azagenderaho mu kugira ngo yemere abo muri umaye koko bamukurikiye ngo umwana w'umuntu ubwo azaza azanye n'abamarayika ngo azarobanura abantu nk'uko umuntu arobanura intama mu ihene abantu bamwe azabashyira iburyo abandi bashyira ibumoso ngo azabwira abari ibumoso ati nimwumve imbere mwebwe abo data nimwumve imbere mwandyaryamwe nari nambaye ubusa ntimwanyambika nari indwaye ntimwansura nari mu nzu y'imbohe muza kundeba ngo abakiranutsi abanyabyaha bazamubaza ngo ese ni ryari wari uri mu nzu y'imbohe ntituze kugusura ni ryari wari urwaye ntituze kukureba ngo Yesu azababwira ngo igihe mutabikoreraga umwe muri aba boroheje burya ninjye mutari mubikoreye uwo ni wa wundi twiyitirira uwo ni wa wundi mwiyitirira ese koko mubonye naza azareba bamwitiriye muri Matayo ibice byaho 7 haranditse ngo erega abirirwa bavuga ngo mwami mwami babandi bamwitirira kugira ngo bakire urubwa rw'abantu abirirwa bavuga ngo mwami mwami igice cya 7 umurongo wa 4 igice cya 7 umurongo wa 22 haranditse ngo umuntu wese umbwira ngo mwami mwami si uzinjira mu bwami bw'Imana keretse ukora ibyo data wo mwijira ashaka benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami mwami ntitwahanuraga mu izina ryawe ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe ntitwakoraga ibitangaza mu izina ryawe umurongo wa 23 nibwo nzaberurira nti sinigeze kubamenya nimwumve imbere mwankozi z'ibibimwe Yesu yihakanye babandi bamwitiriye bagiye bavuga ngo mwami mwami mu gihe hahandi password yonyine yo kwitwa umukristo ntabwo ishingiye ku myambarire ntishingiye ku mirire ntishingiye haranditse ngo umuntu wese uvuga ngo Yesu ni umwami ngo bamaze kwinjira mu ijuru uko niko iyo niyo ndahiro yo mu bakirisitu none Yesu ubwe arivuga ati umuntu uvuga ngo mwami kuri uwo munsi nzamubwira ngo mva imbere wa kivumewe mva imbere wankoze ibibi ya password ya ndahiro mugirana na Yesu wa wundi wanyu wa Pilate tuzarebera hamwe ubutaha
ya undi muvuga ngo umuntu uvuga ngo Yesu ni umwami amase kwinjira mu ijuru. Yesu warahuze ngo umuntu wese uvuga ngo mwami ntabwo ari uzajya mu ijuru keretse ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka. Ngo ahubwo benshi bazaza kuri uwo munsi bavuge ngo mwami twarahanuraga. Ubwo iwanyu iyo umuntu amaze kuvuga ngo Yesu ni umwami, igisigaye mu mwigisha tekinike zo guhanura. Igisigaye bakwigisha tekinike zo guhanura, igisigaye bakwigisha tekinike zo kuvuga indimi, igisigaye bakwigisha tekinike zo kuririmba neza, igisigaye bakwigisha gucuranga neza, ubundi wamenya gucuranga ukabaye umukozi w'Imana. Warenze kujya mu ijuru ahubwo wabaye umukozi w'Imana. Warenze kujya mu ijuru ahubwo wabaye umuhanuzi, wabaye nk'ikigirwamana mwese. Yesu aravuga ngo abo bazaza bavuge ngo mwami mwami, birumvikana ko no ku isi bazaba barabivugaga. Twarahanuraga, twakizaga abarwayi, twirukanaga abadayimoni, twakoraga narangiza ababwire ngo nimwumve imbere mwabivumemo. Ntabwo nigeze kubamenya. Ese ibanga riri mu kugira ngo utazabwirwa ngo uri ikivume ni iri? Ni ukuvuga koko ngo Yesu ni umwami cyangwa ni ugukora ibyo data mu ijuru ashaka? Umurongo wa 31 w'igice cya 25 haranditse ngo abantu bazarobanurwa nk'uko umuntu arobanura intama mu ihene. Abantu bazarobanurwa, niba hariho kurobanura uzarobanurwa ushingiye Bibiliya. Iravuga muri Daniyeli, reka tuhasome Daniyeli igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli. Nawe ni umuhanuzi, umwe mu bahanuzi batanu bari muri iyi Bibiliya. Igice cyaho cya gatanu, wumve ibipimo biba mu ijuru. Mu ijuru hariho igipimo, kandi icyo gipimo ntigipima amagambo, ahubwo gipima ibikorwa, gipima ibyo umuntu yakoze. Ngira ngo iyo tuvuga iminzani izaba iriho ku munsi w'imperuka muri Islam, abantu abakristo bamwe bahoze bangisha impaka batereka nta munzani, se wabipima ukabivamo? Nyamara na Bibiliya yabo irabivuga. Igice cyawo cya gatanu cy'umuhanuzi Daniyeli, umurongo waho reka duhere ku murongo wa 17, haranditse ngo Daniyeli asubiza umwami ati impano zawe uzigumanire kandi ingororano zawe uzihe undi, ariko ndagusomera iyi nyandiko yanditswe na marayika kandi ndanayigusobanurira. Umurongo wa 18, umva nyagasani Imana isumba byose yahaye so Nebukadinezari ubwami no gukomera n'ubwiza n'icyubahiro. Abantu b'amoko yose n'indimi zitari zimwe baramutinyaga bagahinda imishyitsi. Umurongo wa 20, ariko yishyira hejuru yinangira umutima bimutera kuba umunyagitinyiro mu byo yakoraga byose. Umurongo wa 22, ariko wowe umwana we Belushazari ntiwicishiye bugufi mu mutima wawe nubwo wamenye ibyo byose, ahubwo wishyize hejuru ugomera Uwiteka Imana nyirijuru, bakuzanira ibintu byo mu nzu yayo ubinywesha inzoga. Umurongo wa 25, ibyanditswe n'ibyibi mene mene tekeri farisini 26, kandi mene bisobanurwa ngo Imana ibaza imyaka umaze ku ngoma ishyiraho iherezo, tekeri bigasobanurwa ngo wapimwe mu bipimo ugaragara ko udashyitse, kandi peresi bisobanurwa ngo ubwami bwawe buragabwe buhawa Medi n'Abaperesi. Ibi bintu umwami ni umwami wari wagomye agomera Imana arangije ngo ntiyakurikiza, ntiyatinya Imana nk'uko yari yarigaragarije kuri Nebukadinezari, ni umwami w'Abaromani w'i Babuloni. Arangije ngo Imana ituma ikiganza kirandika, kimaze kwandika ayoberwa ibyo cyanditse. Umuhanuzi Daniyeli araza aramusobanura aramubwira ngo urapimwe mu gipimo ugaragara kudashyitse. Ntabwo ibipimo bipima amagambo gusa, bipima n'ibikorwa. Ese koko mwami mwami ishobora kuzamura Yesu yamaze kuyitesha agaciro, ni ikihe kindi kintu gishobora gutuma ibipimo bipima bigupima bigasanga ushyitse ku munzani wo mu ijuru? Nagira ngo utekereze kabiri. Password ufite, pasiporo wibwira ko ufite yitwa Yesu ni umwami, Yesu wibwiye ko wakurikiye yamaze kuyihakana. Ubwo rero hakenewe indi. Indi rero nta yindi dusanze. Bwa mbere Yesu yaravuze muri Yohani igice cya 17 umurongo wa 3 ubugingo buhoraho, we atanze umurongo nuko bamenye Imana ko ariyo Mana y'ukuri. Icya kabiri mu gice cya 30 cya 25 cya Yohani umurongo wa 31 aravuga ngo noneho rero igisigaye
abazakora ibi abazakora ibi hirya yo kumenya imana ko ari imana imwe yonyine tukamenya n'uwo yatumye icya kabiri nungu gukora bya bindi nungu gukora bya bindi imana idutegeka ni nayo mpamvu Yesu yavuze ngo abavuga mwami mwami si wowe uzajya keretse abakora ubwo hirya yo kumenya imana icya kabiri nungu gukora ibyo ukoze nibyo bipimwa ese wowe uyu munsi ukora iki aho ntiwasanga wikorera ibyo wishakiye nka ba bakobwa twabonye muri Yesaya bavuze ngo tuziyambika ubwo niba wiyambika niba wirisha niba wikorera ibyo ushatse udashingiye ku mategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala umenye ko ibintu byawe birapimwa kagaragara kudashyitse kandi uyu mwami mu cyubahiro cyose yarafite amaze gupimwa agasanga adashyitse ngo yananiwe no guhagarara amavi arakomangana kuko Imana yari imutumyeho imuha message mbi iramubwira ngo ibigiye kukubaho nibi nibi uramenye nawe uyu munsi wasanga ari wowe nta wuzi iminsi Imana yatugeneye kuba kuri iyi si wasanga uyu munsi ari wowe ukanyura mu gipimo bwa nyuma Ese unyuze mu gipimo bwa nyuma byagenda bite ntiwaba mu ruhande rwa ba bakobwa b'amaraya ntiwaba mu ruhande rwa ya macacezi yagiye kwibambaza ku mana ngo ndashaka ko tukwitirirwa ariko ntidukora ibyo ushaka oya icyiza nuko waba uri mukora iby'Imana ishaka kuko ibyo ari byo byazatuma umunzani wawe w'ikigendetse no ku munsi w'imperuka watuma ukomeza kubushyitse mu maso y'Imana reka rero bavandimwe tujye dukurikira ibiganiro nongere mbahe ikaze nk'umuntu wagarutse ubutaha tuzakomerezaho ikiganiro kizaba kivuga ngo ndibuka ko twasubitse ikiganiro kivuga ngo Babuloni intandaro y'amatorero ya Gikirisitu tuzagikomeza turebera hamwe ukuntu Babuloni ariyo noneho yaje ishyiraho uburyo bundi bw'imyambarire uburyo bundi bw'imisengere uburyo bundi bw'imirire bwo abantu bose badashaka kubaho nk'uko Imana ishaka yabashyiriyeho uburyo bundi bwo kubaho uko bo bashaka wirinde utabubaho nk'uko Babuloni ishaka aho kubaho nk'uko Imana ishaka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh